Indirimbo bayita Last Last ya Burna Boy ngo Giant of Africa ngo niwe je muri Africa we. Ako ngenda banza agakurikira. Yego ngo shayo ibo. Cyase inzoga ni tabe ariko nta manzu waririmye inzoga ni baby we. Inzoga ni baby. Shayo ibo. Inzoga ni tabe yibagiwe baby. Nibi mara gucamo sha uzanyunamira. Nacyo ntuzaba tuvugana. Kubera ko ndabisko nge nzatsinda kandi bizacamo. Ndabisko nzaba ndi umuntu mukuru ntakemera ubuteshwa uzabumbwira. Bwa bugambo bivugishwa. Cyane cyane akazi kanjye nzashyiramo ubwenge bwose n'umubiri wanjye ntabwo nzamwitayeho. Nari mbisko n'ubundi nabaga ndi mu bibazo iyo nakoraga. Nari mbisko urukundo rwanjye uzarwangiza. Wenda nanjye ntabwo nejejwe. Nta nubwo nzi kwikora nyine nko muri ya ndirimbo bita Denge Pause. Na Baba Fry niwe wayiririmbye ndirimbo bita Denge Pause. Nararize bihagije. Ubu nicyo giye ngo ninywere inzoga ndetse n'urumogi. Indirimbo zanjye zirebwa n'abantu bakijijwe gusa. I need Gibo and Shayo. Inzoga ni tabi. Ubundi bivuga ko ngo ino ndirimbo Burna Boy yikoze amaze gutandukana n'umukobwa bakundanaga witwaga Stephen London. Uzamushake. Genda ndi muri pota hari kota ubwo bicaga Soboma hari mu 2010. Mwicyo gihe bundi nifuzaga ko nagura byibura ka Toyota Corolla. Ariko ubu ngubu ndi kwibaza byancanze. Ubu ngubu ndi mu maswingi sinzi ngo nakora iki. Ako nyimara kugura Ferrari nayo nayise nkuri manuka muri Lekki. Ubu ni Burna wivuga. Ubundi n'utuntu dukeya nari maze kugeraho natwo habuze gato ngo nubure. Ubu ndi muri swingi ndi kwibaza ngo ese amafaranga azana iki. Iyo mfite utuntu dukeya n'ubundi biba byanze nagira amafaranga menshi n'ubundi ugasaba iyo modoka nabyo bikora impanuka. Ubundi njyewe nakoraga indirimbo by'ibiruka nabyina. Si ukujya utegereza unategereza. Kubera icyo wajya kuvuga ngo nta kintu ngukorera. Kandi utegereza nari gukora ibintu byose ushaka ko ngukorera. Abakobwa. Ubu ni njyewe nakoraga indirimbo by'ibiruka nabyinaga ariko ntiwanabyihangane ngo utegereze. Kubera icyo wavuga ngo nta kintu nkora. Kandi ibintu byose witegereze nari kubigukorera. Wenda byashoboka ko mu kindi gihe. Ubundi buzima. Wenda nzaba naragafashwe ubu umugore wanjye. Nyuma na nyuma bigiye hanze. Twese muri buri umwe muri twese agiye kwangirika. Icyo gihe ngo mubwire bye bye. Uko nyine ndi single wowe nimba mubwiye bye bye umuntu dukundana. Nararize bihagije. Ubu nicyo gihe ngo ninywere inzoga ni iki. Ntabwo ibyo n'ubundi byemewe mu Rwanda. Icyo gihe ngo ninywere inzoga ni inzoga. Ino ndirimbo ni ubusa ko hari umuntu ufite bitagenze neza. Ikamutora umubwire ngo icyo gihe ngo ninywere inzoga ni iki. Ntiwibagirwe. Ni bwo bugabo. Mwirinde inzoga munywe resa. Kora subscribe ya ciao. Nzakatinga.